AR Diocese ya Byumba. AR Diocese ya Byumba ni imwe muri diocese 11 zigize itorero Anglikane mu Rwanda. Ahagana mu mwaka w'1991 nibwo Diocese ya Byumba yavutse. Itangira iyoborwa na Monsenyeri wa Jeunesse Four, waje gusimburwa na Monsenyeri Ngendahaye Emmanuel. Ahagana mu mwaka w'2011. Mu ivuka rya Diocese ya Byumba yatangiye na paruwase 16. Ubu tuvuga nyuma y'imyaka 28 igeze ku paruwase 46, ububwiriza 4 ndetse n'amakanisa 367. Diocese ya Byumba kandi yatangiye ifite abapasiteri 17, ariko kuri uyu munsi igishimishije ni uburyo yarushijeho kwiyubaka, aho umubare w'abapasiteri bageze kuri 55. Iyo witegereje imiterere ya AR Diocese ya Byumba, ni diocese iherereye mu misozi miremire yo mu ntara y'Amajyaruguru ndetse n'igice kimwe cy'umurambi giherereye mu ntara y'Iburasirazuba. Ni diocese ikorera mu turere dutanu turimo Gicumbi, Burera, Rulindo, Gatsibo na Nyagatare. Ubusanzwe abakristo bayo bagera ku 73, ariko mu buzima bwa buri munsi ikaba yibanda ku baturage basaga 500,000. Ni byinshi byagezweho mu ivugabutumwa, mu mibereho myiza y'abaturage ndetse no mu iterambere muri rusange. Twinyarukiye mu ivugabutumwa, ubu AR Diocese ya Byumba ifite amatorero shingiro agera ku 187 abarizwa mu makanisa hose. Abakristo bayibarizwamo usanga baturanye ku musozi cyangwa umudugudu, aho usanga bahuriza hamwe imbaraga, gukorera hamwe, basingiza Imana, bayisenga, ubona ko n'ubusabane bwabo buganisha mu kubaka umuryango muzima. AR Diocese ya Byumba ifite amatsinda y'abakristo bubakiye ku itorero. Twavuga itsinda rya Sunday School, n'itsinda ry'abana bakiri bato batozwa uburere n'ubumenyi, yaba ubw'ishuri ndetse no kugira indangagaciro za Gikristo zubakiye ku mwami n'umukiza. Muri icyo cyiciro niho usanga ibyiciro by'abana ndetse n'abahereza bakora imirimo inyuranye mu nsengero bafasha abatambyi. Hari Youth Union, itsinda ry'urubyiruko ruba rufite amaraso ashyushye, rukaba rukora nibakwe ibintu byose, ariko rukaba runatozwa indangagaciro za Gikristo zirimo za kirazira. Hari byinshi rumaze kugeraho, haba mu kwibumbira hamwe mu matsinda ndetse n'amashyirahamwe iwabo mu maparuwasi. Ku rwego rwa diocese rero usanga babatekerereza ejo heza hazaza, aho usanga kenshi bakora n'ingendo zitandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu. Ubu maparuwasi yose buri mwaka haba amarushanwa ngarukamwaka mu mupira w'amaguru, aho urubyiruko rurushaho guhabwa inyigisho zitandukanye ku ijambo ry'Imana, haba mu ivugabutumwa ndetse no kumenya kwitwararika, rwirinda ibiyobyabwenge. Hari itsinda rya Mothers Union, itsinda ry'abagore b'Abangilikani basezeranye imbere y'Imana, baharanira ubumwe n'ubusabane mu miryango, n'itsinda rifite byinshi bamaze kugeraho mu kwishakamo ibisubizo no kwigira. Itorero ryandeze neza, riramforuma rwose ku buryo mu buryo bw'umwuka bimfasha no kubaho neza mu buryo bw'umubiri. Ubonako ndi n'umunyamuryango wa Mothers Union, ndayikunda nayo kuko imfasha kubaka neza urugo, kandi nkatekereza ko n'abadamu bose bakwiriye kumva izo nyigisho no kugana umuryango wa Mothers Union. Hari kandi itsinda rya Fathers Union, naryo ni itsinda ry'abagabo bubatse ingo basezeranye imbere y'Imana. Usanga bahuriye muri byinshi bibubakamo ubumwe no kugira urukundo, cyane cyane bubaka umuryango ukomeye wa Gikristo. AR Diocese ya Byumba ifite n'itsinda ry'abashesha akanguhe. Mu gihe gito rimaze, usanga rimaze kugera kuri byinshi kandi byiza, birimo kwibumbira hamwe, baharanira kwiteza imbere no kugira indangagaciro zikomeza kubaremamo ubukristu. AR Diocese ya Byumba kandi ifite amatsinda yubakitse arimo abacaci Weden bakora imirimo inyuranye mu nsengero. Twavuga aba lay leaders basobanukiwe na Bibiliya, bazwiho kuvuga ijambo ry'Imana. Hari n'ibyiciro by'amakorali abarizwa ku makanisa n'amaparuwase, aho usanga bakora umurimo w'Imana binyuze mu ndirimbo. Diocese ya Byumba rero irakataje kuzamura impano z'ibyo byiciro binyuze mu marushanwa atandukanye ba buri mwaka, uhereye ku maparuwase, district, ku bucidikoni ndetse gasorezwa no ku rwego rwa diocese habonekamo korali ya mbere. Muri AR Diocese ya Byumba uhasanga urwego rw'impuguke kuva mu mwaka w'2013, n'urwego rubarizwamo abakristo bafite impano
impano zitandukanye mu kubaka itorero batanga ubujyanama batekereza itorero bijya mbere bagaharanira gushyira hamwe no kubaka itorero usibye abarizwa muri za paruwase hari n'abarizwa hanze ya diyoseze nk'i Kigali no mu duce dutandukanye tw'igihugu ndetse n'abarizwa mu bihugu by'amahanga mu guteza imbere imibereho myiza iyo ugeze mu burezi usanga hari byinshi bimaze kugerwaho muri diyoseze ya Byumba ubu diyoseze ya Byumba ifite mu nshingano gucunga ibigo by'amashuri birimo 18 by'amashuri abanza ndetse bakaba banafite amasomero arimo imfashanyigisho zihagije zirimo ibitabo bibafasha kongererwa ubumenyi hari ibigo bitandatu bya 9 years basic education hamwe n'ibindi bitandatu by'amashuri yisumbuye arimo na 12 years mu maparuwasi yose agize diyoseze ya Byumba uhasanga amashuri mbonezamikurire agera kuri 72 yose akaba akora neza mu guteza imbere ubumenyi ngiro ubu ER diyoseze ya Byumba ifite ibigo bitatu by'imyuga twavuga ikigo cya CFG kiba ari Byumba hari n'ikindi kigo giherereye Rutare ndetse n'ikindi kigo kibarizwa ikageyo ibyo byose rero bigamije kuzamura urubyiruko kugira ngo rusheho kwishakamo ubushobozi no kwigira dore ko rwinshi rwacicirije amashuri King Salomo Academy ni ishuri ry'icyitegererezo ryavutse mu mwaka w'2013 ku ruhare rwa diyoseze ya Byumba ifashijwemo na Mothers Union ndetse n'impuguke za diyoseze ryatangiranye n'abana 23 ariko igishimishije kuri uyu munsi rikaba rigeze ku bana 664 rifite amashuri ane y'incuke akora neza ndetse rikagira n'imyaka 6 y'amashuri abanza ni n'abana bakunze kubona amahirwe adasanzwe yo kumenya ibibera henshi mu gihugu mu bice bitandukanye ndetse no kumenya ibyiza bitatse u Rwanda harimo amateka n'ubumenyi bw'isi sociotherapy ni programme y'isanamitima izwi ku izina rya mvura nkuvure aho yaje ari igisubizo mu kubanisha abanyarwanda uhereye iwabo mu ngo murazi mwese amahano yagwiriye Rwanda aho genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yarutse imbaga ku bufatanye bwa ER diyoseze ya Byumba ibinyujije muri iyo programme ya sociotherapy usanga benshi batanga imbabazi aho kubana mu mahoro gushyingirana ndetse no kubyarana n'abana muri batisimu byabaye igisubizo aho rero ubumwe n'ubwiyunge na do munyarwanda byagezweho nk'uko bikwiye muri diyoseze ya Byumba sociotherapy ikorera mu karere ka Gicumbi Rulindo na Burera tutibagiwe ko no mu bindi bice by'igihugu yahageze muri programu zo kuvana abaturage mu bukene kuva nyuma y'intambara yo mu mwaka w'1994 ER diyoseze ya Byumba yashoboye kubakira abaturage benshi amacumbi abandi bahabwa ibikoresho byo mu rugo hari n'abandi borojwe amatungo magufi n'amaremare binyuze mu mahugurwa anyuranye hari benshi bashoboye kwihuriza hamwe mu matsinda yaba y'imitamenwa abandi bagana ibigo by'imari biciriritse aho kubitsa kuzigama no gushora byabafashije kwivana mu ngo y'ubukene imvugo niyo ngiro mu matsinda ya Fathers Union na Mothers Union urubyiruko uko n'abagore bashoboye kwihangira imirimo ibyara inyungu aho benshi bitabira ibikorwa by'ubukorikori birimo kubaho duseke kudoda imyenda y'abana n'abakuru ku bufatanye na Compassion usanga bibanda ku mibereho y'abana bakiri mu nda bakivuka bakitabwaho mu mikurire yabo no mu myigire mu guteza imbere ubuzima programme yo kurwanya icyorezo cya sida yashyizwemo ingufu aho kwipimisha ku bushake no kwifata ndetse no kwirinda biri ku gipimo gishimishije ya Byumba yashoboye kubaka ibigo nderabuzima bibiri hari ikigo nderabuzima cya Bushara mu murenge wa Shangasha twavuga kandi n'ikindi kigo nderabuzima giherereye Ruhenda Byumba byombi bikaba biherereye mu karere ka Gicumbi mu iterambere mu bukungu diyoseze ya Byumba ikomeze kwishakamo ibisubizo no kwigira aho yashoboye kongera ibikorwa remezo twavuga ku bufatanye bw'amaparuwase ubu nko mu mujyi wa Byumba ahitwa mu Gacurabwenge bahujuje inyubako ugeretse rimwe bigaragara ko ufite icyerekezo mu kubabyarira inyungu mu mujyi wa Byumba rwa ati kandi uhasanga inyubako ya diyoseze izwi ku izina rya Jubilee House ni inzu nini igeretse usibye ko ari umutungo w'itorero ubwayo yahinduye isura y'umujyi wa Byumba ku buryo uhageze wese ashimishwa no kuyifotoreza ubwinshi bw'abayikoreramo ni uruvungazoka bose barashima ER diyoseze ya Byumba hari guest house ikigo cy'amahugurwa giherereye Karambo ku kiyaga cya Muhazi ndetse n'ikindi kigo cya CDFC giherereye hafi ya diyoseze itorero rifite inyubako ya administration ndetse n'urwibutso rwa Elizabeth hamwe n'andi macumba anyuranye n'indi mitungo yubahisha itorero itorero rifite icyerekezo n'intumbero hari ibikorwa binini biteganijwe kugerwaho birimo umushinga wo kubaka katedrali ijyanye n'igihe izakira abakristo basaga 300 twavuga umushinga wo kubaka inzu z'ubucuruzi ebyiri mu mujyi rwagati wa Gicumbi zigeretse 3 ku cyahoze ari Obex
ndetse no kubaka kuri CDFC Zumba Guest House cyangwa hotel inzu igeretse kandi ifite ibyangombwa byose bisabwa. Hari umushinga wo kubaka TVT iruhenda ndetse nibuye ryifatizo byamaze gushyirwaho ku mugaragaro muri Kanama 2018. Hari umushinga wo gukomeza kongera ibyumba by'amashuri kuri King Solomon Academy hubahirizwa igishushanyo mbonera aricyo master plan. Hari umushinga wo kugira SACCO yitorero mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo no kwigira. Ngiyi shusho n'ibyagezweho ndetse n'ibikomeje kugerwaho muri ya diocese ya Byumba. Ibyo byose bituruka ku miyoborere myiza n'imikoranire myiza uhereye ku buyobozi bukuru bw'itorero Anglikani mu Rwanda n'abafatanyabikorwa ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta. Twavuga kandi imikorere n'imikoranire y'abapasteri n'abakristo muri rusange babarizwa mu byiciro byose twavuze, ariko bose barangajwe imbere n'umwepiskopi wa AR Diocese ya Byumba nyiricyubahiro Monseigneur Ngendahayo Emmanuel. Imana niyo mufasha wacu. Amen.